Wagwan. Wagwan. Welcome to Gicanda TV show. We are the Aston family. Thank you. Ndetse tugakina amakarita. Amakarita kandi? Ndabizi. Twakina amakarita. Kandi kubyinga hose turakina iki kimwe bisanzwe? Umurozi. Yego. Ego. Murazi. Edi, ngwino uducangire n'amakarita. Umurozi ukamuca. Yego. Mumwereke aho nta karita isigayemo muri bogisi. Rero umurozi uzi ko wikina cyane ntabwo ubizi, ugisha ukuri. Ntabwo ubizi. Umurozi ukuntu tuwukina, urumva aba amakarita yose nyine aba ahari, ariko nta makarita nta bigarasha dukuyemo. Then urabona nk'aya makarita aya ngaya abiri asa, uba wemeye gukina amakarita abiri asa, wabyumvise? Noneho turaza gufata ikarita imwe tugire ute tuyihishe, ubwo ducange buri muntu tumuhe amakarita, sibyo? Then iyo ubonye nta karita ufite isa nk'iyindi, ugira gutya mugenzi wawe akaroba, sibyo? Akazenguruka gutyo mpaka umwe avuyemo. Ariko utsinzwe kuko niwe wazanye ibintu by'umurozi, ntabwo turi buguhereze. Turagucanira. Turagucanira urushyi rumwe rwatanje. Uwatsinzwe ubwo urumva aba yabaye umurozi. Umurozi agira utwe aramutwika. Ubwo muramucanira? Ariko se ndikumwubatse. Niko bigenda mama. Nk'ibi bintu uba urimo ubihita. Tugushyiramo nawe se tugucanire. Oya, buretse gato nsobanurira. Muracanira Gicanda? None se siko game igenda? Reka nkwereke mama. Game niko ya Abana Turakina banjye natwe. Uzi ko abahungu bakugize umuhungu nawe? Ariko yaramenyereye kuva kera tubikira. Aston azanye igitekerezo cy'amakarita. Ni Aston ikizanye? Aston urabizi? Ariko Ibyo gucanira. barabisobanuriye. Ibyo gucanira ntabwo wari uzi ko birimo. Ayo baragucanira mwana wanjye urariwe. Ariko ntabwo bari bubuze. Nanjye mumbwire. Eti nsobanura. Nawe se ushaka kujyamo? Mama rero ububyeyi urabubushize hasi ni game. Eh? Ni game. Nanjye Mujya murabyumva, urabyumva, nimba ari wa muntu uravuze ati mama ndamubonye. Ndariwe. Mama. Oya Gicanda. Okay, Turakinira aha. Mama, dore amategeko ahari rero. Amakarita. Yego. Nucara. Haguruka nkwereke. Aho se aho ngo ntabwo yagerayo. Ahita areba amakarita yanjye. Nuri se ko mutwiba? Oya, Aha, ntabwo ngo bigenda tubiba. bite? Ntabwo biba. Mama, dore amakarita abiri. Yego. Yawe aje byitwa ibyo wapiri. Wapiri. Ibi Ntabwo ibyo tubigenderaho, mama. ntabwo tubigenderaho. Byose Ntabwo birimo. tubigenderaho. Then ufata Aho mbona amakarita kabiri hose nkabona gasa n'akandi. Nimbona Nimbona atanu se. ariko ufite andi atanu. Yego. Urakina nta kibazo, ntiwite ngo ni Ndayatera uko ngana cyangwa ndaterura abiri abiri. Abiri abiri. Ujye Ntabwo uterura ari abiri. Ntabwo ari atanu. Ninsanga nta isa n'indi ubwo sinkina. Ubwo ntabwo uri bukine ariko Uhita wereka uratega mugenzi wawe. Ntabwo umwereka amakarita ngo ahitemo gutya Aston. Uragira gutya wayahishe. Wanamuhisha ahitemo. uragira gutya. Unayacanga ahubwo yahishe. Aha. None ugire gutya ahitemo. Okay. Nizere ko amategeko mwayumvise. Ubwo si ibyo bintu by'uburozi abandi barabikina. Nyine ubwo ngubwo Aston yavuze ngo ntabwo dukina Abandi ibisanzwe. bantu barawuzi uwo mukino. Barawuzi. Benshi By'abarozi. nagenda nabikuye nyikiga gasaba. Ya yandi y'abagande yitwa nde? Ariya ni amagande. Aya ni amagande. Ni amagande nyine kuba yitiriye ati ni amagande. Ndayazi. Ah. Yarasa n'iki? Urishimye? Aho! Mana nzima. Wibutse kuyihisha. Dore igiye guhishwa mu kanya. None se ko nta muntu ufatishije? Nta Nta muntu muntu ukata ibi ukatisha. ngibi nk'uko biba bimeze. Teta, ubwo ntunanirwa? Oya, gutya nta Ubwo agasego? Oya, gutya nta kibazo. Atandatu, umurozi twamuhishe. Uramuzi? Ese ko utamubonye? Noneho munsobanurire rero kugira ngo ube. Oya yose wari buyatange ntabwo ugira. Gusa aho yari ageze arahazi. Yego ndahazi. Aston, gumizaho. Washyushye sha cyangwa akaba wowe. Mumbwire rero, muramushyushya ku muriro, muramushyushye. Utega intoki. Utega intoki twagukubita. Oya, ubundi barakubamba. Yaba kwepa, ariko aferi birarangiye. Barakubamba. Mumukubitira rimwe se? Oya, tuhita tumubamba kamwe kwa Turamuzenguruka Yesu. twese. Twese, buri muntu aramukubita. Imisumari. Ngewe mvuyemo. Karigera. Ntabwo ndimo. Kubeshya. Mvuyemo. Nakubeshya. Bakubeshyaga mama. Nakubeshyaga. Kize mumushyushya mute? Mubanze musobanurire. Dore se Utega si gutya, Reba ukuntu, utega reba ukuntu Uretse Edi. gato, uretse gato, kugira ngo umenye ko natsinzwe, ngewe mushyushye, sibyo? Ni ukuraza, ni Nyine ukuvuga ngo twese. umuntu araza gusigarana ikarita, twese twarangije. Nta muntu ufite amakarita. Uraba ufite Uraba ufite umurozi. Niwe bashyushye. Ni ukuvuga ati dore Gicanda. Nanjye nta kintu. Gute, mfashe. Kina ibisa. Kina ibisa. Ubwo nyine umurozi nguyu ngenda mufite, ndariwe. Aha. Aya ngaya ni ayanjye. Byinshi, yego. Turahera kuri no, turahera kwa Teta, turahera kwa Teta. Oya, ufite menshi. Ubuse na mama yawe Vanamo umurozi? amakarita yose ufite amaso asa. Na mama yawe amakarita yose asa yakure. Yose, yose, yose asa. Umuntu arobesha, ariko byagenze bite? Oya, ni ukuvuga ati oya, turahera kwa Teta, turahera kwa Reka Teta, Gicanda abanza amakarita asoze menshi. gukina. Mama wakinye yose asa. Nta n'imwe mfite. Mama ari gukopeza. Mama ari gukopeza. Uzi kuri gukopeza. Aston, Ariko hari ukuntu atarayirenze. ahubwo Kingston turagikuramo. Wapi, nta Utagicaniye. n'imwe mfite. Ararira. Uragira ngo Ntarekera. atangire arira aka kanya. Natege rero murobe. Tega hariya bakuru. Gira ngo Yarayabweretse. Mama ari gukopera. Igeze hano. Iyo ndabizi se ko wakopera umuntu ubizi? Niwe ubwira impumyi. Teta, cyangwa umbwire nze. Yesu. Oya, uretse kuza. Ndareba. Ay, no. Yesu, ndareba. Bruno yayirebye. Ah, ese mariye iki? Ni iki? Mushyira n'inyuma. Gisambo kugira ngo atarebe. Iki ni igisambo, hari ukuntu ajya agira gutya akareba n'ikintu Edega afite kikuri. amakarita menshi ari Njye mfite amakarita 6. Ubwo muzi ufite amakarita menshi, ninjye ufite abarozi bose. Kane. Umurozi aba ari umwe. Nishaka. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wamubonye disike atangiye kumaza. Shyiramo. Ko hari aha. Nyine umuntu aba ari iwe, yewe nanjye murankubita. Ntunkubite pe. Ninjye bakubita. Nereke Teta, nereke Gicandarobe. Ubu ati nta bifotora, nta kubifotora. Roba hasi, roba. Reba izisa nkayo. Urimo urayagoronza, uri kuyavuna. Barayagoronsora. Arayagorotesha. Urimo urayagoronzora cyane. Rebamo izindi, nta zindi zirimo. Egera hano nyine. Kobwa, nta zindi zirimo. Mama arankopera. Uri kubyereka. Reka bya ndabizi. Ko ashakisha adashobora kuba ari ufite abarozi benshi. Utangiye kuntera ubwoba. Ndapfuye pe. Ni ukuri kw'Imana. Mfite abarozi benshi. Teta, nawe barakwica ubuswa, nawe ndi kumanura ntidufite aya makarita. Mama. Menshi. Oya, Edi Edi ari arayamaze. gukina, arayamaze. Edi nayamara avuyemo ajya iruhande. Yego. Edi, tugurane. Adafite imwe. Ukuntu mbona afata amakarita akagenda aguhisha n'uyu nguyu oyata uyu nanjye zirangiye. Hakurya. Edi aba yigirisha naracanga. Ayiwe, ndaroga ikisa. Mama, amakarita menshi ufite. Ninjye ufite ibikarita byinshi, sana hano we. Reka mbabwize ukuri. Ese mama, ko muri aya makarita nta n'imwe isa Nta n'indi? na kimwe gisa n'ikindi. Yesu we. Roba koga. Natwe turi mufite amakarita do arongera aratsinze. Bari kukurunguruka. Reba ukuntu baba bari kubireba. Njyewe ndamugira nti mama, ongera urebe izindi, ko hari izindi zisa. Hereza Teta, hereza Teta. Tumenyane. Arabara tuziranye, atubana n'umuturanyi umuzi, uyu muturanyi uri hano. Umuturanyi mubi arutwa cyane n'ikigona. Rwanda. Oh, iyo ndirimbo ntabwo ari yo. Iyo ndirimbo ni iya Shafi. Shafi ni indirimbo Shafi. Tune. Are you ready? I can see it in your eyes. Aha. Ibi bintu nabirambiwe. None se babikina ntabwo baganira ibindi bintu. Nyine bamuganira kugira ngo bashuke. Mama, byagenze bitanu. Ibiki? Ibiki? Usa neza Ubu mugiye disi. kumperaho. Reka turi tukarite twawe chérie. Cyun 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 cyun. Utubonye se wabikora iki? Ngwiyo ushaka bro. Ngwiyo nshaka umva yes. Ubu ngibi ubundi kuki uri kwihisha? None se uyihisha ukurikije iki? Kugira ngo atareba icyo akeneye kugira ngo arangize. Niyo gahunda. Yewe, upfa kuba ibyo mbonye. Reka mbabwire urwishe yanka ruracyayirimo. Ninjye murozi mu bana. Iri si ishyano baho. Akira ashaka. Ndumva nshaka gufata agacyate. Edi ni umwana muto. Edi, kuki uri kundobesha? Kuki uri kundobesha ibintu bitari byo? Birakariramo. Akira Gicanda. Ariko wowe Aston, Ubonye ikimenyetso cy'umusaraba akoze? Yamaye. Biranze. Atakira. Gicanda afite amakarita mabi. Yarabwo ari kumpira. Wowe se ufite ameza. Gusa nta na rimwe nanongera kuyishyura. Atakane nyine. Ubu twaguze amakarita atuzuye. Edi kandi reba isigaranye. Nsigaranye amakarita ane, ariko ntabwo uzasa nkaho. Njye nsigaranye nanjye amakarita ane. Teta. Yewe. Ninjye na Bruno kuri hagati yanjye na Bruno harimo umurozi. Shaka ukuri kw'Imana. Amakarita ntabwo ari kugenda. Ushobora no gusanga n'umurozi. Bruno ari gushyira inyuma y'agatama amakarita. Niyo mpamvu tutari kubona ikintu na kimwe. Iyi ngiyi ujya kongera ibintu byinshi. Iyo umuntu ageze yayibonye. Iyo umuntu agezemo hagati ntashobora kuvamo. Oya, ushaka kuvamo. Kandi Twese ibintu twagukubita ukatuba umurozi. Mu izina rya Yesu, uze ndabongera. Tan tan tan. Ukuntu nishimye n'ukuntu bikirundanije. Ariko uri kugenda gake gake. Ukuntu iyo wabaga ufite amakarita menshi wabaga wihebye, noneho bikaza kurangira ahubwo ari wowe ubanje kuvamo. Yewe we. Uzi ukuntu ku ishuri twakinaga. Aston yamenye gukopera. Ibyanjye wabibonye? Aston wagize. Ntabwo uri gucanga. Si ugucanga ni Baragatwaye. Nakwita bahereza twamubonye ese arangiza. Baragatwaye. Kuzana ibindi. Asigaranye tubiri. Ngaye bazisha. Asigaranye tubiri. Ninde usigaranye tubiri? N'igicanga. Njye mfite tune. Wowe uri kwanga gucanga ayo makarita ubundi. Teta, reka nkubwire, Teta ni umwana mubi. Ibi bikarita mfite. Ubundi mama warabyo kwa Bruno bagenda biwawe. Kuko yayobonye. Ariko Bruno arahisha ye. Uzi ko uri guhisha Edi. Bruno yagowe. Urahisha Edi, Teta akayabona. Njye nta kintu nabonye. Wabibonye? Nuko nyine ngaho dutange birangiye. Ariko n'ubundi uri kubona ibyo mfite. Teta bakatanze kumva. Ntabwo nigora. Nuko nguko nyine mbigenza. Ari kuvamo gake gake. Gake kabisa. Kira kibondo. Teta arayabonye. Kuki nakumva ko warira? Utagiye kuntera impuhwe. Ubuteka butwoguwe. Mama, kuki wakumva ko narira? Gicanda. Baragukubita. None ndayifata. Ibaze ko amenye kujya guhisha none. Ubusore guhisha mbi. Ngarimo arampisha. Gicanda. Kina vuba we. Vuba vuba vuba. Ngwino. Bya game dore byateye. Ese jya urekura. Aba yayitsindagiye. Wamubonye umuntu ari kurangiza. Sha Teta naho ugeze kuri tubiri asigaranye kamwe. Ibaza ari akarozi. Tambaye ikarita nziza isi. None se yasigaranye kamwe bigenda guteye. Ari birobi. Ndaza kongera kuroba Gicanda. Ninjye umuntu ufite ibikarita byinshi. Nise wabikinnye ubundi. Tubikinira hese bitasa. Bitangira bari guseka then in the end ukabona barara. Anya ngo murashyushya hehe? Iwe ndapfuye. Ku ntoki. Ndacyashya reka mbabwire. Kirobi wanjye urashya naho. Reka mbwire Edi ntubona ibintu nkora ndi mama wawe. Nta n'imiyaga. Nta miyaga. Umwana rero yamenye kunkopera. Muzi ko umwana ari kunkopera. Niyo mpamvu amakarita turi kuyabura ni wowe. Ubundi wagiye ukina ibiki? Yagiye akina ibya nyabyo we. Kereka ubu nibwo bibaye. Ese ninde wabikina? Ntabwo muzi. Nibyo. Kina. Bakina bebe. Tanga ari abakuru. Ariko igisambo cy'ingufu. Turagufasha. Mama reba ukuntu ari kuburebera. Agasha umwana wanjye. Tanga abakuru be nta kintu uriho. Mama hano mukina muri aba stranger. Teta nabonaga agiye kurambika bagahita avamo. Nabyo ni washaka. N'undi ni tubiri. Leta niyo nshaka. Voilà. Finally. Nanjye ndi kugenda ndi mu bagenda. Bye. Tan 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 tan. Edi. Avuyemo sha. Hasigaye tungahe? Reka mbabwire Mana Nyagasani mwuka wera we birarangiye. Pfa kuroba sha. Noneho Gicanda bihereye uruhande. Bibaye byiza byaba ari Aston cyangwa Teta. Reka ko ako Gicanda. Tanga Teta yirobere. De Teta agiye kuvamo. Ndabakubita we. Ubushenzira. Ariko Teta neti babaye bati. Ako kaguru ngiye kugakura aho ukerekeza kwa Teta ndakwica. Ese ubwo Teta uri kurwana n'amakarita abiri? Umurozi. Corona sha bikabya afite. Corona avuyemo sha. Papa nsigaranye dutatu. Ugiye rero mfite dutatu. Niyo ushaka gusanga muzi ufite. Dore ibintu by'amafaranga mu ntoki zanjye. Araje. Yaje mukamuso biba ari byo. Akira. Ubu aratwaye. Ubu natwaye. Yarajyanye kandi ugomba kuguma. None se ubu ko ari mukamuso niyo. Bruno ikarita wayitasemo. Uyu mukino kutinze ntangiye kubirambira. Nuko bigenda mama. Ariko nyine no watwaye. Yanayirebye. Rega mama. Twara. Muri abana babi. Reka mbabwire nta mugisha wanjye urimo. Ngiye kubyorera. Mvemo. Oya. Kavamo na Mvamo. Cyangwa tugukubita. Ngaho mbwira. Usibise ishyano. Kandi uke ko impamvu ibi bintu tubirimo kubera Gicanda. Twatwibiriye ubwo twese yazara game. Ima Aston. Oya. Kiri kutuderanja. Amategeko ntabwo ayumvisha. Amakarita ibintu bisa. Amakarita asa photocopy. Reba gaya ngashe rimba byose bikane. Urebe imibare. Uyerekana nyine gira vuba vuba bakuru. Nihera rato. Aba yayarungurutse avuyemo kwe kuntu uri. Ntabwo nava. Sha bro, sha Teta. Nuva murabura umwana wawe. Bruno yayarebye mama Bruno. Ndarangije ama. Bruno avuye. Nyinira sha. Nyinira bro wambara ukanyinira. Bruno nyinira ndaguhemba. Uramemba. Bruno yandebeye amafaranga. Biremewe ko Bruno nyinira se. Oya. Byemewe. Akira. Ako murangambanira. Akira. Ibaze ko nsa n'umurozi. Bari gukora wundi. Akira. Ibyo bari gukora usa n'umurozi. Napfuye. Zana hano. Nanone bari gukubita nta wundi. Ni wowe. Akakiri ntugahangayike. Kwishongora bishoboka. Urabishobora kandi ndakwemeza. Ufite umurozi. Ni wowe. Ndakeka ko ari cyane. Kuko iyi karita Bruno yanze kuyiroba. Kuva kera. Yo papa ya ya. Yo papa ya ya. Zicyange tutari kuzireba. Arongera murobeshe. Arongera arobeshe Teta. Kujya hafi. Nta kintu mbonye. Reka mbabwire. Aston hereza Teta bidukiranye. Kagatima. N'agatima kabi. Teta avuye. Sigaranye abiri. Affaire termine avuye. Oya. Urahita ubimubwira. Uriya ni. We Bruno na Edini inshuti cyane ubitondere. None n'ibisambo bose bagira ngo simbizi batera Gatarina. Gatarina rero. Dore Teta itera bwamushyiraho. Nakabonye. Kajyane. Game over akira. Akira mama. Nakira ikizi. Akira. Ayiwe ndareba. Abarozi bababonye. Shawu abana babi. Mwegerana abakinnyi. Game off. Yeah. Gutezi. Yeah, hagati ya mama na Teta. Harimo umurozi. Ninde Reba ugeze murozi? umurozi izuba riva. Ninde murozi? Reba Imana izaguhana. Mama, Mama yarashobora itabuka. Ngo Mama aka. Roba kawa. Ase asitoretse kunesha umutwe. Mureke. Mureka rero icyo ashaka. Mu nda ari guhoma umuyaga. Mama, umurozi baramutwika mbibutse. Ngiye kwivira. Murangira se Ngaza Nyine ubu ukuntu bimeze. Murankubita mwese? Uyu twese Nyine umurozi. Roba mami. Ubuhiye. Nzanzanza. Ayiwe nde turakomase. Nakubwiye. Gicanda umpayiye wowe. Ntabwo nyibonye. Iyo babaye. Oya, ntabwo. Nindafere birangiye. Oya, norahita ukina Ngahema nanjye nawe. Wacanze ayo makarita bakakuroba. Reba ukuntu uri kuyacanga hariya. Uri kuyacanga Teta areba. Sinabwiye ngo hano harimo umurozi. Ayiwe nawe urangije wagira ngo bagiye kunyica. Uri kunkopera? Ninde uroga cyane hagati ya mama na Uramweretse. Akira. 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 Ikarita. Niwe murozi. Umurozi ni umurozi. Umurozi ni icyenda Ni kandi. icyenda da. Ntabwo ari njyewe. Werekane ufite. Ereka iyo ufite. Ni icyenda. Yatega. Reka mbabwire. None ngiye kubabwira. Sibyo? Ntabwo tega. Oya ntabwo ntega. Ndatega iki intoki. Nyine gutya. Wowe ukubiteho nurakubiteho nurakubiteho. Nk'uyu Nahita nsara. nagicanda. Uko turi bane. Nahita nsara neza. Wapi Hano dore. Mwazanye umugisha. Hano turakubita kabiri, abantu babiri hano n'abandi babiri hano bifite birangiye ko batari sawa. Kandi njye hari akantu twari dufitanye akabazo. Nakugize nubwo. Teka wereke. Ko winguye mama ngenda kubita bwa nyuma. Mwumva ubwo ni ukunyica. Ndakubita bwa nyuma. Noneho udutoki twagicana ukuntu dukomeye. Urabona ukuntu agiye gukandagira ukumva neza igufa riravunitse. Ubwo ni intoki reka rongere rero mbabwire ntabwo mbibagize. Sibyo? Mwampaye igihano ngatoragura amakarita Wapi. nkayabika. Umva noneho mbabwire. Nese umuntu basi ntimunkubite. Noneho ngiye mbazaniye gift yanyu mwese. Gift. Gift. Uri seri? Yego ni seri. Nta kibazo. Aho kugira ngiye mu nkubiti sibyo reka mbazaniye gift musigare mucanga ubwo nyine umukino uraza gukurikiraho hanyuma. Gift gift wari Ahubwo si mwe muzi nzayibarya reka ngende mama we. Gift Izi myaka yose mbarusha se. Gift ya twese. Ngayidu. Uretse Teta urusha imyaka myinshi Gicanda. Sibyo? Mwese murabizi yo mu rutana ko ari ibiri ibiri. Sibyo? Ngayibaze ngiye mbarusha. 400. Murabyemeye? Ngayidukubita. Shaka tukinyegamo yawe. Musigare mucanga ndaje. Akira amakarita yawe. Game over. Gift mama agiye kutuzanira. Kandi muzibona beshya. Mu kinyoma. Game yari iryoshye. Igiye kujya heza. Shaka Teta. Nabonye Dekate yashyizeho umuntu musa. Inde. Dekate yashyizeho umuntu musa byatanje. Inde si uko dusa. Kuko ni umuntu udasa. Kuno badasa. Kandebe. Abe umva. Photocopy. Twagira ngo ni Yesu ahubwo arwaye n'uduheri mu maso. Noneho umutipe. Ariko sigasa n'abagabo gusa. Nanjye bamereza ubwanwa. Nawe guheza ubwanwa nawe. N'amaso n'agahanga byose. Byose wagira ngo ni Teta photocopy bagize umuhungu. Kibatandukanya ni uko yari umuhungu. Azamuza. Wagiye kuduka. Gift. Uri Teta. Teta. Barayinjije ryari. Teta, umva uri kumva ari iyihe gift? Ntabwo mbizi. Uri kumva ari iyihe gift Bruno? Gift ya twese urumva we yaba twese nanjye ndi kwibaza numva. Niba uri kumva wifuza ari nk'iyihe nyine yawe. Gift. Wenda ushobora kudukubita nk'amatike muri Olympic. Wowe Bruno. Wowe yawe, gift yawe nyine. Cyane, ndi kumva ushaka kudusohokana maybe, ariko ntabwo nakubwira. Wowe. Kubizana nyine, bishobora kubizana akubwira ati numvaga ndaye kubatembereza ahantu runaka, numvaga ari ibyo ngibyo. Ubu butike bwo muri Olympia. Uva Teta, wowe kuri gift yawe ushaka iki? Ndumva nshaka iki cyangwa ndi gutekereza ko ari Nakuri gutekereza ari iki? Ururabyo. Urupfu ururabyo, utwa tugiye kwitumura akaza ururabyo ukatuvuga Ndi turabawe. gutekereza. Reka, reka. Ngiye Iyo mutwe ndimo twavuze ko tugiye ndatekereza ko kwikina, agiye nko ntabyo ababyeyi kuduha. Tukine twese turi iko ku buryo N'Imana. tumujya, ahubwo sinzi ukuntu twese ni gute mwemeye ko badushuka ngo wa mugani kubyibutsa. Yavuze ko ari Mwese gift kuki dusangiye. Mwese kubyibutse. Gift dusangira. Bije nonaha. Like biri muri water. Ibikize. Biri muri water. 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 Water si ibiki? Katanditseho me ma. Sha, ntabwo twayumva pe. Bivuze ko ari cyo kintu twese. Reka dutegereze turebe. Mama! Waka. None ubwo tuyasanga no kuri filime yacu. Ariko njye nanone ndi gutekereza ko ari watermelon. Te. Saa 9 n'indi minota. Te, ndi gutekereza nanone ko ari watermelon. Gahunda ki? I think so is watermelon. Utuntu waje wahisha inyuma. Ndetse Niba forest. Watermelon. Shaka amabwire. Gicanda n'umwana mubi. Iyi surprise. Gicanda iyo mubwiye ibintu bitari. Hanyuma se ko leta atangiye kwibikisha amaso. Ushobora ukuntu ngiye kugukubita. Gusa ariko nkubita ukaryamo iki? Ucana umuriro. Akira rata Bruno. Ubwemo yose. Eti tubyemere cyangwa se tumukubite? Munkubite muri kurya n'ibyanjye. Nitumara kurya wenda tumuhane. Rero mama, thank you. Murakoze. Ibintu ni byo. Kandi ari kubyanga ngo nibyo. Ako se duhariye gahoro kuducura. Shyiraho ibi biri kudukorera, ntabwo ari Tubiri. Reba speed ari kugenda, ego. Rekera.